Aha, nyirankotsawe. Have have have. Hanyuma soko kazabona bizarangira bitera. Nyirankotsa. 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 Ego sema. Ubugome buzakugeza he. Nyirankotsa. Amashyari n'inzangano. Nyirankotsa. Nyirankotsa. Hinduka nk'abandi Nyirankotsa. Tibira. Umuzimu yavuye ikuzimu aragaruka haza Betty na Kongo kwa Papa Betty mu bukode. Ukimubona kwa Papa Betty hanza kijya n'amahano n'ibintu biri kumva ndodo bikanya. Reka nihutishe. Reka nihutishe. Ni ukuvuga ngo Mukamana murumuna we yaraza gusigaraho murumuna we. Kandi wabona igitima kiri kudundadunda ariko ntacyo upfa kuba warabyaye muri uru rugo arambwira se iki ni umugore nanjye nkabundi yesi ugumye hano mbanze nde akasanga nisanga gihari mbanze nyigutigisiriza kibwira ubwo bubona uko ukinjira sibyo genda neza Jamamba ya makoba ya komba nubyuka wamba. Sibira kure, wazo kutuko nuzo kutura mwche bitu ujawa. Pushu mbira nabisa. Sikumbia mwndara ya makoba. Kama faranga, njagu shaka humuru. Urawizi wendu guje, kwa njagu shaka mafara. Ahogos, mkama na rahari. Hore ya zinduchi. Rahari. Hore ya zinduchi. Rahari. Papa beti achira. Chahase. Chirahari kwa. Ufite yerero, surprise. Mbesa ni mwano naka gado. Napfunyitse impano nziza nkuzanye. Impano! Wow! Oya ariko nimuhoberana. Impano se duhoranitse. Eke nakoraga no kubahuza. Mbese Sara musigaye mubona se? Urabona Sara hari umukobwa mwiza. Mureba ariko wabonye Sara? Niko si amakuru ya. Ariko hagarara hano tunaringanira abone ko tunari kumwe nibura. Abone ko ntari kibazo dufitanye. Ndi unoze kutaduha kare. Jewe bashyira mu nzu nzo mu gitondo mbona ntazi ikibazo nya. Bimubwira ariko. Nta kituzanye. Ni ko urare ugasanga nta kintu kinzanye. He. Bivuge. Urabona nta kintu na kimwe kinzanye. Kirahari. Titora ariko sa kucutenda mu makoni. Oya ndavuga nibyo byanzanye. Bivuge byo. Okay. Ndongi twaza. Okay. Mu gihe cyose twabanye ukeka ko ntacyavuyemo yes niko ubizi urakura timaje umuntu aragenda habe no kumuhamagara koko ese ubundi uri muntu nyabaki ubundi so uje ahangaha ari ugize umuhamagara wowe eh guhamagara n'ibiki wowe kutampamagaye wowe kutampamagaye nimba umva ko umuhibombaga ko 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 gabanya gabanya amagambo gabanya amagambo ngiye ngaje mugaje wani yagabanye bana okay bitu Nyena uze ufite umwana umukoga. Yi papa beti ndo shinzanye. Umva tudafite amahirwe. Ni papa beti arabonwe. Ni bibe bibe. Hoze bibe. Umwana ni kuti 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 ya tukita nabi nabi beko afuma. Wewe kutamamagaye. Kutamamagaye. Wose kutamamagaye. Ni munyarachi. Wose kutamamagaye. Aya. Ngiye nashaka kugira ngo ibintu banze bifye mu nzira niyizire ngiyewe ntabyo kugwama. Byavuye mu nzira. Byavuye mu nzira nyine nje kukubwira ko mfite ufite umwana w'umukobwa. Niki kigeze mu nzira? Njya kuje kuri mbira kikare. Nari ntwite mbona ntunyitaye. Yego kandi umubyeyi twite hari cyaba yumva adashaka no kugira ngo unyitaye. Ariko sa cyo cyo cyo. Nani nawe ntayitaye nyine. Ariko cyo cyo maraso yanjye we. Cyo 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 ndetse. Amaso yese yarande. Yeye ku mwana wa Dana nanjye arawanje. Nuko tabakunda cyane abakunda. Eh. Shh. Zikusetsa. Aho se uyu ndamuri akushiriwa mutende woro woro hano.
none mwabana ari mushiki wawe umva mwana nese cyangwa utera utera mahuri utera mahuri mimenye aho urashaka kuvuga ko bitazabizi nigitangaza uwo mwana wacu agomba kuza sinshobora guhereza ariko zabona urya ku bintu uza ndumva wazanye avoka aya avoka iki nese wakivugira nsi ngo ntagumuzi bisumuzi naceceke ni mushiki wawe okay sawa numenye makuru numenye makuru yakoze ntaga ntaga numenye okay gufasha ikintu bizanye Na kuya ngo ngiye ntago nje gutwara ufashanyo. Sara, ceceka. Ceceka nivuganire na musaza wanjye. Ceceka. Umva ubwije. Iyi saha wabyaranye na Mukamana. Mubyarana abana banjye. Sibyo? Umwe yaragiye Burundi. Ntushite gushira umutima kujya gushaka umwana i Burundi. Usige nk'icike. Usige mutarabyaye. Tugira amahirwe yo kumva ko hari undi wabyaje rero. Uterere iyo abagore baragufashe barakuroze nange nterere iyo. Uwo mwana agomba kuza. Akaza kwase. Sen de yine bakalım öyle yürüyüş.
Ejo kwirirwa baharuza bakirirwa baharura babagara baboza badirisha bari mu matoilette boza za sink ibintu wabamba bari ukamenya neza kuri umubyeyi umubyeyi ntukurera abana ukabatereka mu misara nk'amavazi se icyo ushaka kuvuga tuvangiye nta gitangaza nakoze kidasanzwe Yuko twavuye hariya twatwimikiye muri Yesu twavuye hariya se nariko nawe wabikora inzu yazaga amafaranga yatwinjirizaga amafaranga nta mujinya urimo gukoresha abana amasuku nta mujinya nta naho bihuriye ariko buriya ibyo byose ndabyumva niba yaduherezaga amafaranga none se abana bazi umuji icyaha cyanjye ariko ntabwo ari icyaha wose hari icyaha wakoze none se ikintu cyo gukoresha abana imirimo nk'iriya ariko guhara ubutwatsi ni igikuba cyacitse ni utwatsi nyine biriya bintu byo nabonye ni utwatsi ahantu biri bakabasakirabumviye nguwe cyane nawe ufata umwanzuro nk'umugabo mu rugo ngende umva nta kindi kintu nabwo kuko ntabwo nzarera abana si amavaze bicare mu nzu baryame bajye muri televiziyo ikintu gisigaye ndumva ari uko nanjye ugiye kujya mu gihugu twabeze n'isuku nanjye nkajya guharura ahubwo buriya twanabifatanya buriya twanabikora ndumva nta n'igitangaza kirimo gukora amasuku
Nada de agua más bonita, tangas, no muga, nunca me recibo, mismo que ocurre, no ocurre. No muga, me. Anda con tu chico, le hacen a otro lado. Ora, Lucy. Oye, ubwo ni genero ngo naho abandi ba barasibye. Okay. Ibi bintu rero. Ngambi. Ushaka ushaka inzira yo kubigabanya. Aho ngo wishaka cyangwa umuti wabyo w'umugabo, cyangwa umuti wabyo w'umugabo ngende umubyeyi. Nawe urundi dufatanye kurera. Nimba uzarira amavaze muri salo, yashakira abandi ujya kuyabona. Amavaze se wasanze bateye mu indabo? Ndumva ariko ushaka kubarera. Niko. Tumundi. Baru wongere usubize amaso inyuma wongere unatekereze mbere batari baraza ntiwavaga hanze ukaza ugashaka umukozi bakaza bakaharura bakagira gute ibyo bintu byose bakabikora utarasubiza icyo ngicyo njyewe wigeze usanga hasa nabi nigeze mpabaza na se ngo bakoreshe ibyo bintu byose ko bari bahari noneho banabonetse ubwo rero ashaka kumbwira ko nimba harasaga neza ninge rero uje kuhahindanya se singije kuhahindanya ntabwo nkubwiye ko ari umwaje ko rero uwo mukozi rero wahakoraga umushaki umushaki namwishe umushaki namwishe yeye nta mafaranga azongera guha abakozi nta mafaranga azongera guha abakozi ntabwo abana buzuye mu nzu ari uburo bweze ngo turabaricara baba amavaze muri salo yo gukora ngo ni abakozi umushaki w'umwe amafaranga azajya abikora ariko mu gihe ataraza baragakora ye baragakora rwose icyo ngicyo cyo kibagirwa bazajya uzaniza abagore raporo n'ubundi sindi mwiza n'ubundi abaraporo aho gushaka akaba tuzajya uyabika mu kuba barayaguha menshi cyane niba nawe nk'umugabo ufata umwanzuro mu rugo amafaranga twayavanaga ahangaha yaba abakozi bose yishyurwaga bigaramiye utubwize gutyo turu utuye mu nzu utuzanye mu nzu yinjirizaga amafaranga gabanyaho gatoya nkubwije ibyo byose ndabyumva sibyo ndabikwemereye ngiye gushyiraho abakozi bazajya babikora mbishyure ku kwezi ariko bibaye ubwa mbere n'ubwa nyuma nongera gusanga abana banjye bari babaye nka bumiye ku zuba wagira ngo ni imihiri bumiye ku zuba si ibintu byawe uzabatereke muri salo noneho babe umuvaze ese umwana azakora akantu gato igikwari kiki z'umwunganye igikwari kiki z'umwunganye nta bindi nkubwiye n'ibyo ngibyo nk'uko rero nawe ufata umwanzuro nk'umugabo ntabwo ari nk'izajya nkemura ibintu byose ngewe ntabwo ndi ya ngorofani ihinga sindi madudupe mbabarire cyane uhora unkoresha kurihisha wagira ngo nakora agatumwa nyina w'undi koko ako nkoze kose ngo ndi nyina w'undi nta cyiza nkura ngo ukibone ko ari cyiza ahubwo witegura amaraporo uzayarya menshi cyane urambyuhe ibi ngibi ni ibiki koko guhora umuntu atotezwa n'inzavu mba atabyaye ibi ni ibiki bamungani icyanzanye ndakibona sinzavu mba wagiye kwandurura hirya no hino uzizana akantu gato karakorwa ngo abana babatoteje akantu gato kakorwa ngo abana babatoteje cyakora urashoboye mugabo we Aha, nyirankotsa we. Have. Hanyuma suka ukazabona bizarangira bitera. Nyirankotsa. Ego sema. Ubugome buzakugeza he. Nyirankotsa. Amashyari n'inzangano. Nyirankotsa. Hinduka nk'abandi ngira ngo nsa tsibira.